Turagushimiye uri Imana ikomeye, uri Imana y'amaboko magari nuhimbazwe. Tugushimiye umwanya mwiza wongeye kuduha kugira ngo tuze tugaruke imbere yawe. Imbere yawe ni heza, imbere yawe saho gupfira, imbere naho gukirira. Dushyigikire ubane natwe tuje mu murimo wawe. Reka ubane natwe kandi tuvuge tuvugishijwe nawe. Mwuka wera tuganze cyane. Ndagushimiye kuri Imana ibanye natwe, nuhabwe icyubahiro. Ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uyu munsi nzanye ubutumwa bukomeye. Ubu ni ubutumwa bureba abarundi cyane cyane, umurundi kazi wese, aba BJ ahantu muri hose. Uyu munsi Imana yabantumyeho, hari byinshi yambwiye ngo ngomba kubabwira. Nagiye kubona mbona marayika arambyukije mu gicuku cya nijoro, arambwira ngo byuka witegereze urebe. Ndabyuka ngiye kubona mbona i Burundi mbona mu mujyi waho hateye igiti kinini cyane. Nabonaga ari igiti kinini ariko gifite amashami menshi, gifite n'imizi miremire cyane hasi. Nabonaga ari igiti ukirebeye kure ubona gitoshye, ubona ari igiti gisa neza, ariko Imana irambwira ngo reba kino giti cyitegereze. Ndakireba, maze kureba kino giti mu kanya nk'ako guhumbya ngiye kubona mbona umuyaga mwinshi. Haza umuyaga mwinshi cyane ukomeye. Uyu muyaga waje mu buryo bwa serwakira. Nabonaga ari umuyaga udasanzwe, kandi iki giti cyari gifite imizi miremire. Ikindi cyari igiti gitoshye kandi kinini cy'inganzamarumbo, kihagaze mu mujyi neza i Burundi. Hanyuma ngiye kubona mbona wa muyaga ukigezeho, mbona igiti gise gihungabana, mbona kituye hasi kiraguye. Mbona bya bibabi byacyo bise byuma nkaho bakimennyeho asidi. Imana irambwira ngo iri yerekwa waribonye? Ndavuga ngo naribonye. Sigara mbwira Imana ibwira ngo ngaho nsobanurira iby'iri yerekwa unyeretse by'iki giti mbonye ko kiguye ariko kigahita gisa naho gihonga, amababi yacyo agahita yuma. Ibi ni ibiki unyeretse? Imana irambwira ngo mbwire abarundi kazi ahantu hose igihugu cyose muherereyemo. Imana irambwira ngo nimbabwire ngo abenshi bamaze iminsi barimo barasenga babwira Imana ngo turashaka amahoro, turashaka kwinjira mu bundi buzima. Hanyuma n'iki giti nabonaga kigwa, Imana irambwira ngo hari impinduka idasanzwe Imana ije gutanga muri icyo gihugu. Hanyuma icya kabiri, nyuma y'icyo giti kimaze kugwa, nyuma y'uko amababi yacyo amara kuma, Imana irambwira ngo amababi yacyo mbese ni nk'ingabo cyangwa se ni nk'abambari. Yego, ni nk'abambari bari bari inyuma y'icyo giti. Imana irambwira ngo nk'uko amababi yacyo yumye, ni nako abari bafatanyije n'icyo giti, kubera ko ayo mashami cyangwa se ayo mababi yari kuri icyo giti. Mubyumve cyane. Hanyuma uko yumaga rero, hari impinduka idasanzwe Imana imbwiye ngo ije gutanga mu gihugu cy'iki, mu gihugu cy'i Burundi. Niko Imana yambwiye. Icya kabiri naringezeho rero, nagiye kubona mbona inuma nyinshi cyane, inuma nyinshi guhera Ngozi kuzamuka kugera Itete kuzamuka, mbona inuma nyinshi cyane zirimo ziragenda isa naho ziri mu kirere zigenda zigwa ku bantu bagiye batandukanye. Numva Imana irambwiye ngo nyuma yo kugwa kw'icyo giti, Imana itanze ububyutse mu buryo bukomeye cyane ku bantu b'abarundi cyangwa se rundi kazi. Mugiye kongera mubane n'Imana bundi bushya, mubane n'Imana mu buryo budasanzwe. Ari izo numa nabonaga zigenda zongera zigenda zigwa ku bantu bagiye batandukanye. Numva Imana irambwiye ngo mwari muri mu bihe bikomeye ndetse byo kutabana n'Imana, buri muntu wese afite ubwoba ahari. Ariko Imana irambwiye ngo iki giti kuba Imana igikubise umuyaga kikagwa, hagiye kuba ububyutse budasanzwe. Niko Imana yavuganye nanjye. Hanyuma ikindi cya gatatu, nagiye kurambona nitegereje nsanga marayika akimara kumvana aho ngaho kuri izo numa no kuri icyo giti, anyereka umurongo munini cyane. Uyu murongo munini nabonaga ari imirongo isa naho ari ibiri, nka kwa kundi abantu baba bari ku murongo wa bisi, wenda bisi mwizanga indi zahangaha. Hanyuma mbona umurongo umwe n'umurongo muremure cyane cyane cyane, ariko imbere y'iyo mirongo hari tuwareti.
hari tuwarete, nabonaga ari tuwarete nini cyane. Hanyuma abo bantu babatonze imbere y'iyo tuwarete, nabonaga umwe ari umurongo munini n'undi ari umurongo, ariko ntago imirongo yagira ute, ntago imirongo yanganaga. Noneho bose batonze umurongo bajya kuri iyo tuwarete, nibwo nabonye umurongo umwe wo iburyo bw'ibumoso burimo barinjira muri tuwarete. Bamaje kwinjira muri tuwarete, binjiye nibwo umwe yinjiyemo asanga tuwarete igize ute, asanga tuwarete iranduye, irasa nabi cyane. Ntabwo yitaye ko tuwarete isa nabi, oya, ahubwo yahise yinjira ajya kwiherera. Undi uri ku murongo w'iburyo agiye kwinjira muri iyo tuwarete, asanga iyo tuwarete bayanduje, irasa nabi. Ahita asubira inyuma aragenda. Hahita hakurikiraho undi wo kundi murongo, iwe aragenda nawe ariherera. Hanyuma mbaza Imana ndabwira ngo ese ko ndi kubona hari umurongo umwe uri kujya muri tuwarete, bamwe bakabona ko tuwarete yanduye, abandi bakabona ko tuwarete itanduye, ni ibiki? Nsobanurira kugira ngo ngende ntangariza abantu ibyo bavuganye nanjye. Nibwo Imana yansobanuriye, irambwira ngo uyu murongo munini cyane w'abantu bari kujya kuri tuwarete kandi yanduye bakagenda bakayicara hejuru, uyu ni umurongo munini cyane. Ni abantu baveyutse Imana, bari gukora ibyaha aho bageze hose, kandi bitwa ngo bagira ute, barasenga, bakitirirwa icyitegererezo ko basenga, ariko aho ibyaha biri gukorerwa bakahinjira, bakinjira mu bubare, bakinjira mu marogi, bakinjira mu ndaya, ahantu hakorerwa ibyaha bakahinjira. Nibwo iyi tuwarete nabonaga bagenda bayinjira bo bakayicaraho. Hanyuma nirambwira ngo undi murongo uri kubona w'abantu bari kuza basanga yanduye bagasubirayo, ni abantu bafite umwimerere cyangwa se banze gutakaza agakiza k'Imana, banze gutakaza Imana muri bo. Bagera ahantu bakorerwa ibyaha bagahamya, bagera ahantu ibyaha biri bagahamya Kristo, niko banga kwinjiramo bagahita basubira inyuma bakagira ute, bakigendera. Hanyuma nibwo nitegereje iyo mirongo, mbona umurongo munini cyane, ni umurongo w'abantu bari kwicara kuri tuwarete kandi isa nabi, yanduye rwose. Hanyuma ngiye kubona mbona marayika, nyuma yaho bita mbona marayika aramanutse, ahagaze hagati y'iyo mirongo y'abo bantu. Mbona uruhande rumwe yipfutse ku munwa, yipfuka no ku mazuru, arakomeje aca muri abo bantu. Hanyuma mbaza Imana ibwira ngo ese ko mbona marayika nawe yipfutse ku munwa bimeze bite? Hanyuma Imana irambwira ngo ibyaha bimaze kunukira Imana, ibyaha mumaze gukora ibyaha byinshi, hanyuma mo biranukira iki? Mo biranukira Imana. Ntabwo muri kubasha kumenya ahantu mugeze ngo mumenye ko muri abarokore. Umurokore arimo arajya mu mujyi muri shike, yamara kuhagera namenye neza yuko ari kumwe n'Imana, cyangwa se ishuri ry'Imana riri kugira ute, riri kumureba, akahakorerwa ibyaha. Nabonaga hari abantu benshi bavanga bakajya Dubai, bakajya mu bushaka kurangura, ariko bahagera bakakorera ibyaha bikomeye cyane. Imana irambwira ngo niyo tuwarete Imana yagize ute, Imana yanyeretse. Hanyuma ikindi nagiye kubona, mbona abasirikare benshi bari ku murongo. Nabonaga ari umurongo munini cyane w'abasirikare, ariko icyanangaje nuko nasanze abasirikare Imana bamwe igice cyo hagati kuva imbere kugera hagati bari binereye. Nabonaga bambaye uniform ya gisirikare ariko binereye, bisize umwanda. Reka mbivuge gutyo kugira ngo mbitsinde naza kugira abantu wenda nza gukomeretsa. Hanyuma Imana irambwira ngo dore bari abasirikare babonye, ndavuga ati nababonye. Hanyuma mbona igice kimwe ni icy'abasirikare bafite imbunda, bambaye uniform ariko bagize ute, binereye. Ikindi gice nabonaga ari igice cy'abantu bambaye uniform ariko nkabona nta bwoba bagize ute, nkabona nta bwoba ku ruhande bafite. Mbaza Imana ndabibaza ati kuki abasirikare bafite intwaro bambaye uniform y'igihugu ni gute binereye? Imana irambwira ngo mze mbatangariza aya makuru. Hari intambara n'imivurungatano ikomeye cyane igiye kubaho mu bihugu bitandukanye hano ku isi. Hanyuma ibyo mivurungatanyo cyangwa se ako kavuyo n'imvururu, hari ibihugu bigiye gusa naho bitindwa ingabo zabyo zititire cyane, nabonaga ubwoba ari bwinshi cyane. Hanyuma Imana irambwira ngo ninze mbabwire ngo hagiye kuba ibintu bikomeye kuri iyi si. Niyo mpamvu Imana yambwiye ngo abanyamasengesho, bantu b'Imana, mubana n'Imana. Imana yambwiye ngo mube maso kandi mugire ute kandi musenge, kubera ko igihe kirageze cyo kugira ngo Imana ihange ijisho umuntu wagize ute, umuntu yamenye, umuntu watindanye n'Imana. Igihe kirageze kugira ngo Data wa twese amurwanirire ahantu hagize ute, aho rukomeye. Hanyuma ikindi marayika yaje kunyereka, nagiye kubona mbona imitanga myinshi,
imitanga ngira ngo murayizi. Iyi mitanga mbona umugabo ayifashe mu igitebo sinzi nawe mukizi igitebo, mbona cyari igitebo kinini cyane, ariko nabonaga ari umugabo usa naho wipfutse igitambaro cy'umukara cyane, yambaye na maske mu maso. Mbona Imana inyereka ikintu kimeze isare nini cyane irimo abantu, ariko nkabona n'abantu barimo barasenga bari mu rusengero. Mbona uyu mugabo yinjiranye imitanga mu rusengero, mbona afashe icyuma arimo aragenda akata umutangamo kabiri, akagenda awugabanya abantu. Hanyuma abantu yawugabanije, nabonaga kwa kundi mu bantu bicaye mu rusengero, nk'ubu nicaye ahangaha, hari undi wicaye ku ruhande rwanjye, agafata wa mutaka akawusaturamo kabiri, umwe akamuha igipande kimwe, undi akamuha ikindi gipande. Hanyuma mbona abantu bose muri urwo rusengero abakwije ibipande by'imitanga cyangwa se imitanga. Hanyuma mbaza marayika nambwira ngo uyu imitanga ni gute yaje mu rusengero kandi nzi neza ko imitanga irura. Hanyuma Imana iransobanurira, irambwira ngo ninze mbabwire ngo Satani yamanukiye abantu bitwa ngo ni abantu basenga, abantu basigaye batonganira mu rusengero, abantu basigaye barwanira ku ruhimbi, abantu basigaye mbese wicirana n'umuntu mwese maje gusenga, ariko mwakwicarana ni mwangana, mukicarana mwangana, mutavugana, mugasharirana. Niyo mitanga Imana yanyeretse yuko abantu bari mu rusengero, ariko bose bafite ibintu biri gusharira, bava mu rusengero kugira ngo bafashwe, bakomeretse, bashaririwe n'ibintu baboneye mu rusengero. Imana irambwira ngo mwongere musenge, mwongere musabe ibihe byo kubana n'Imana, kuko mwarinjiriwe. Satani yazanye imitanga muri mwebwe, niyo mpamvu tuvugana abantu basigaye bajya gusenga aho kugira ngo batahe bumva Imana, bagataha bakomeretse. Hanyuma nkabona abandi barangariye ku ma WhatsApp iyo mitanga, uwo mudemoni yatanga imitanga, nkabona undi arangariye kuri WhatsApp, ijambo ry'Imana ririmo, nkabona harimo uburangare bwinshi bukomeye cyane, buri wese yashaririwe mu nzu y'iki, mu nzu y'Imana. Imana irambwira ngo mbabwire ngo mwongere musenge cyane, mwongere musenge cyane, musengera ikintu cyitwa ububyutse bwo kubana n'Imana, ko dayimoni yarabasabirije asigaye abagaburira imitanga mu rusengero. Imana irambwira ngo mube maso kandi mugire ute kandi musenge. Hanyuma Imana y'amahoro ibaho umugisha. Reka dusoreze ku ijambo dusanga muri Amose 9:11. Ni ijambo rivuze ngo uwo munsi nzegurema rya Dawidi ryaguye, nice n'ibyuho byari, bango nzaryubika. Imana ivuganye nanjye amagambo akomeye muri iyi message, yambwiye ngo nimara gutambutsa iyi message, hanyuma nze dusome iri jambo ry'Imana. Uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye, nice n'ibyuho byari. Iyi message cyangwa se iri jambo nsomye cyane rirareba aho natangiriye i Burundi, Imana yambwiye ngo ije gusana ibintu byasenyutse ku buzima bwanyu, kuko nabonaga abantu benshi bari gusenga, ariko nkabona barasenga n'ubwo mu buryo bukomeye cyane, nkabona benshi babayeho kuba bahunga bikomeye. Hanyuma Imana irambwira ngo hari ihema. Uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye. Nubwo mwasenyutse, nubwo hari byinshi byatumye mugwa, ariko hari ubundi buryo, yego, Imana izanye kugira ngo yongere ibasane, ibagirire neza. Iri ryayereka Imana yamaye kugira ngo nze nditangaze. Reka mbabwire ngo Imana ibaho umugisha, reka dusenge Imana ibagirire neza. Ariko nasoza mbabwira ngo nshuti z'umusaraba, bene data, mubere maso ubugingo bwanyu, mubere maso, kuko ubugingo nibwo buzabona Imana ibagirire neza. Ndagushimiye Mwami Yesu, uko wari uri kera uyu munsi ni kuri, ntabwo uhindurwa n'ibihe, ntuhindurwa n'amateka waciyemo, uhora wihagije. Turugushimiye ko umaye gutambutsa iyi message. Mundi wesa ni fo belodi wesa itandiwe kutala diminima shandi wesa ni fo benasi. Lala nima niwe ndagushimiye, urakoze Mwana, icyubahiro ni icyawe, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibagirire neza.